Hanyuma rero tujye muri Rayon Sport. Muri Rayon Sport ejo mwabonye amakuru avuga ngo uwo bita Elitatu na Zuberi bamaze kujya Igicumbi gukora imyitozo na bagenzi babo. Ayo makuru niyo, ariko bagezeyo. Umva uko situation ihagaze ya Zuberi ndetse na Elitatu. Ikipe ya Rayon Sport yishyuye miliyoni 15 muri miliyoni 30 yumvikanye na Mukura. Izo miliyoni 15 ni izo kugira ngo Mukura ireleasinga abo bakinnyi, ibarekure bajye muri Rayon Sport bakoremo imyitozo babe bamenyerana na bagenzi babo, urumva? Ariko Rayon Sport ntabwo yemerewe gutangaza aba bakinnyi. Urimo urabyumva uko bimeze? Ntabwo Rayon Sport, ntabwo muri buze kubona Zuberi na Eritatu byandi baba bandika ngo niyo signing. Ntibyemewe kugeza igihe Rayon Sport izishyura izindi miliyoni 15 ikaziversa kuri konti ya Mukura. Iyo niyo clause Mukura Niyo clause Mukura. yashyizemo, irabwira yavuze ati: "Turabarekuye, miliyoni 15 twazakiriye." Bakomezanye n'abandi, batangirane n'abandi. Batangirane n'abandi, bakora imyitozo. Uyu munsi barakora. Mwemerewe no kubakinisha muri Rayon Day, ariko aba bakinnyi bazitwa ba Rayon Sport 30 zuzuye. Uvuga ngo nibwo tuzabaha official handover nyine, leta iba Nibwo zatanga release leta kuri aba bakinnyi. Nibwo muri registration, muri ngo muri registration system ntabwo bafunguramo ngo bashyiremo Zuberi na Eritatu. Urimo Uri urabyumva? ukuntu Kiyovu rero yaranze kurekura hari ingingo muri system, yaranze kwa approve. Muri system yaranze kwa Mukuru izakandaho kuri approve. Izakanda kuri approve ari. Ariko yabaye release letter se? Urumva? Urumva. Release letter yazibahaye. Pre-season. Yazibahaye release letter, nta kibazo, kuko yamaze Ese iyo kubarekura. wahaye umukinnyi release letter biba byagenze gute? Ntuba wamurekuye? Uba wamurekuye, ariko muba muri system Muri system. kumugira ngo iriya system y'abakinnyi babandikishamo. TMS. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport nk'ikipe yaguze umukinnyi iramusaba. Oya, ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze, hari amasezerano ya Rayon Sport na Mukura. Ayo masezerano arimo ingingo zisobanutse zivuga ngo abakinnyi Eritatu na Zuberi twemeye kubarekura kugira ngo bajye gukinira ikipe ya Rayon Sport, ikiguzi cyabo ni miliyoni 30. Aya masezerano azagira agaciro ari uko miliyoni 30 zuzuye. Abakinnyi bari free kugenda, ariko ntabwo bahabwa urupapuro, urimo urabyumva? Kuko ibirimo biraba ni pre-season, bemerewe gukina aho bashaka, n'izi tournoi za Esperance n'ibiki barazikina. Ariko kugira ngo bazabe abakinnyi official ba Rayon Sport banatangazwe, nuko aba bakinnyi bazaba Rayon Sport izishyura izindi miliyoni 15. Hanyuma ibyo bya system twakubwiraga, ikipe yaguze umukinnyi ijyamo ikamusaba, kuko urumva ni abakinnyi bari bagifite amasezerano. Yamara kumusaba, ya kipe yamutanze nayo ikapprova, nibwo rero federasiyo ivuga iti: "None uyu mukinnyi bidasubirwaho n'uwo ikipe yamuguze." Urumva rero Rayon Sport nibigendamo gake, ntizitange ku gihe nk'uko babyumvikanye, Mukura nayo izabiretse kwapprova cyangwa se izabiretse kubarekura muri system yayo, kuko ubu bari registered nk'abakinnyi ba Mukura. Bazava muri iyo system yo kuba bari registered nk'abamukura igihe Mukura izabyemeza, bakajya muri Rayon. Urabyumva? No muri registration ejo bundi mu itangazo batanze, n'ubundi kugira ngo uregisteringe umukinnyi uzajya ugaragaza amasezerano ye mwasinyiye kwa noteri. Kwa noteri. Urumva rero niko bizagenda. Rayon Sport ikomeje gutegura. Ariko ngenda tutaraharenga, ndabona hano hantu Mukura ihenzwe. Gute? Abakinnyi babiri miliyoni 30. Ku myaka 2. Ku myaka 2, ku bakinnyi wavuga b'inyenyeri bari muri Mukura, kuko tubwizanye ukuri, iyi Mukura yo mu myaka 3 ishize twavuga ngo ni nziza, aba bakinnyi babifitemo uruhare. Ndibuka Zubera akina kuri gatatu igihe Rotifi yari agihari, yakinaga wing back, bakina system ya batatu inyuma, yari umukinnyi mwiza cyane. Nyuma baza kumushyira kuri 11. Eritatu we indiscutable, ni umukinnyi mwiza pe. Ntekereza ko no muri Rayon kuzabona umunyamahanga umwicaza agomba kuba umunyamahanga ukomeye. Barebye nabi nyine Eritatu yajya abanzamo. Nkabona rero Mukura wenda sinzi uko babitekereje ba MD, nibwo bucuruzi bakoze, ariko miliyoni 15 ku mukinnyi wari ugifite amasezerano ni amafaranga make. Urumva, ku mukinnyi ugifite amasezerano, ubundi 15 nizo umukinnyi wari free agent, utari ufite amasezerano. Ariko abakinnyi bari bafite amasezerano, miliyoni 15 15 ni amafaranga make pe. Ahubwo rero siporo hano irahashye. Iraguze. Iguze neza Iguze cyane. abakinnyi beza, ariko na Mukura nayo icyatumye yemera kurekura abo bakinnyi ni uko Mukura ivuga ngo ntabwo duheruka kugaragara ku isoko nk'ikipe iproducinga abakinnyi kandi bakinjiza amafaranga muri ekipe. Ikindi, Mukura ifite abakinnyi yemera ko ari abahanga ariko batabonye umwanya wo gukina bihagije, urumva, kubera ko bari bafite aba ba grand frère cyangwa se ababarusha performance. Batekereza ko abasore nka ba Justin nibabona umwanya uhagije wo gukina, Yeah, irumva Justin. nabo bazadisplayinga bakaba abakinnyi beza. Bahamya ko bano basore bitwa ba Patrick nibamara kubona umutoza mwiza bazaba abakinnyi beza, ku buryo rwose baza bakaba batanga umusaruro. Mukura impamvu yabikoze iravuga ngo reka tugurishe abakinnyi twari dufite, n'ubundi bari bamaze kuduha umusaruro twifuza, kuko guhera igihe Zuberi yavireye muri AS Kigali ntacyo ataduhaye icyo yari afite. Eritatu ni umukinnyi wacu dukunda, ariko nawe yaduhaye ibyashobokaga. Reka tubareke bajye mu yindi ekipe, duhe amahirwe abakinnyi dufite, kuko nabo dufite nabo atari babi. Ni ukuvuga ngo Mukura yabibaze muri ubwo buryo. Urabona ko Mukura bakoze n'ubundi ubucuruzi. tuyivugaho. Bakoze ubucuruzi. Ubwo ndagira ngo, ariko ku bakinnyi ba Mukura bagiye muri Rayon mu myaka ya vuba, ubwo ubushize bari bazanye Rushema Chris na Ntarindwa Aimable. Aimable. Bahita bongeraho Obedu Umukiza mu kwezi kwa mbere. Bongeye abandi bakinnyi babiri. Ubwo babaye nk'abakinnyi batanu bavuye muri Mukura bajya muri Rayon mu myaka 2 yonyine. Urabona ko rwose bari Ni ubuhahirane cyane. bw'amajyepfo, ni Ubwo hanahozeho na Mukura yavuye muri Mukura ajya muri Rayon. Urabona ko bari kugurirana cyane. Ya, njyewe abakinnyi bose se muri Rayon baraje, wa rutahizamu wigeze kugarukaho. Nibyo navugaga, imyitozo yo ku munsi w'ejo, Isa Jigwiba yamaze kuhagera, Tony Kitogana ndetse na Gloire Ngong. Ikipe ya Rayon Sport ivuga ko ubu, kugeza ubu ngubu, Ruvuyanga, urutonde Rayon Sport ifite, isoko ry'igura n'igurisha irimo irariremura. Rayon Sport yaguze umuzamu. Nabaje situation y'umuzamu, ndavuga nti umuzamu ubwo mwamuguze byarangiye kuri Kwizera Olivier? Witwa Dande Junior. Dande Junior. Nicyo abantu bibaza. Dande Junior. Ni umusore Ni umusore w'umunya w'umunyakameruni wakinnye mu makipe atandukanye arimo na AS Vita Club. Ni umuzamu mwiza. Rayon Sport ihamya nyine ko iguze umukinnyi mwiza wo kuri calibre nziza yo kuba umuzamu w'ikipe ya Rayon Sport. So bavuga ko, basobanura ko ikipe ya basobanura ko ubwo ibijyanye no kuganira na Olivier Kwizera yashyizweho akadomo. Cyane. Ariko nicyo bivuze, hari icyo bisobanuye. Ibyo bisobanuye. Rayon Sport Ngo- igejeje abazamu bangahe? Hari Kuyate, Hari Yudande, Hari na Dande, Yves. akaba na Mugisha Yves. Yves, bafite na Patrick. Na Patrick. Abasore bavanye muri Na Kiyovu. Patrick. Abazamu bane. Ntabwo bashyira umuzamu wa gatanu. Ni ukuvuga ngo rero Kandi urumva niba baguze Dande, Kuyate we bazamurekura. Niba baguze, reka tuvuge ko na Kuyate bamurekuye, niba baguze Dande Junior, ni umuzamu w'umunyamahanga ugomba kubanzamo. Ntabwo rero wahita unasinyisha Kwizera Olivier kandi ubizi neza ko Kwizera Olivier wakaba umusinyisha umuzamu wa mbere. Bivuze ngo bahisemo Dande Junior. Imibare ariko bishobora kuzabagorana cyane. Bizabagora. Gutunga umuzamu nyine kujya ubanzamo umuzamu w'umunyamahanga. Urumva ko niba bari bafite Kwizera Olivier wari umunyarwanda, yagabanyaga imibare y'abakinnyi b'abanyamahanga babaga bari mu kibuga, ku buryo bahitaga bashakira abandi banyamahanga umwanya bakina imbere. Urumva bivuze ngo rero hari umwanya ugiye mu munyamahanga, harimo umunyarwanda. Rayon Kandi Sport- bafite umudefanseri w'umunyamahanga abantu kujya abanzamo. Abantu benshi banahamyaga ko Rayon Sport byari kwigira akamaro ari uko yari kwemera igatanga ibyo Olivier abasaba, kuko hari harimo différence ntoya aho kugira ngo bajye kugura umuzamu w'umunyamahanga. Ariko nabo bakavuga ko Olivier yabatindije bihagije, ko bagiye bamuha ama deadline ngo yemere asinye, kuko bakeneye kwinjira muri Rayon Day bafite equipe, squad yuzuye, bafite ibyo bamurikira abakunzi babo. Avuga ati rero byari ngombwa nyine ko bafata icyo cyemezo. Ni icyemezo wenda gishobora kuba kitazababera cyiza mu buryo bw'imikino hano muri shampiyona, ariko batekereza ko uriya muzamu ari mwiza cyane. Hanyuma imyitozo rero irakomeje. Isa Jigwiba ameze neza cyane. Abareyo rero bakaba basoje bambwira bati ihangane dutangire ubutumwa, tumaze kugeza miliyoni 10 kandi turabura iminsi 10. Gusa mugani ubururu bwacu. Ubururu bwacu, Akanyenyeri kabo. Akanyenyeri kabo. Ati mwongere mutwibukirize abantu, dufite miliyoni 10, turabura iminsi 10 ngo dusoze, iminsi 9 ngo dusoze iyi gahunda. Abantu bongere bagire uruhare mu kugura Babwe umukinnyi. Mbere na mbere se babwiye ko zigeze kuri zingahe? Bambwiye ko babura rutahizamu. Ndavuga amafaranga. Miliyoni 10 nizo bamaze kubona. Y'ubururu bwacu. Ariko urumva hashize iminsi myinshi. Uzi ko ari menshi se. Aho ntabwo ari menshi. Ntabwo ari menshi, Ruvuye. Kandi baba bakeneye miliyoni byibuze 40. Iyi gahunda y'ubururu bwacu Ubushize gahunda y'ubururu bwacu yabinjiriye miliyoni 42. bayishyizeho tariki 29 Hari igihe z'ukwezi bakiriye hano kwa gatandatu. Bayitangiza. 29 z'ukwezi kwa gatandatu, urumva? Ntabwo ari iminsi myinshi. Ubu turi Kubera tariki iminsi myinshi. Ni tariki Hashize iminsi ingahe nyine birangiye babitangiye? Ubu turi tariki 9. Tariki 9. Hashize iminsi ingahe? Ubwo ni 12. 12 babonye miliyoni 10. Byibuze miliyoni ku munsi. Miliyoni ku munsi. Ntabwo biri kwihuta. Ntabwo ari bibi cyane. Ariko ntabwo byihuta. Ariko ntabwo byihuta. Abareyo rero bongere bashyiremo akagufu. Mwongere rwose mufate *182*8*1*00 8000. Biranoroshye, 00 8000. 00 8000 niyo kode yo gutanga akanyenyeri. Ubwo kandi banamenye nyine ko n'amatike yageze muri système, mwe mugura kuri match ya Gor Mahia na Kuri Rayon Day. Rayon Day.